kwizera kudahwema kwiyengera tubigusabye ku bwa nyagasani Yesu Kristo umwami w'impuhwe fatanya nawe na Roho Mutagatifu kutugaragariza impuhwe iteka ryose amina maraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yesu wasoko y'impuhwe atugirira maraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yesu wasoko y'impuhwe atugirira maraso n'amazi byavubutse mu mutima wa Yesu wasoko y'impuhwe atugirira reka rero twiragize nyagasani tumwiyegurire kugira ngo atugire ibikoresho bye dawe ndakwiyeguriye nkoresha icyo ushaka cyose icyo uzangenera cyose ndakigushimiye mana yanjye nta kindi nifuza kitari uko ibiremwa byawe byose twese dukora icyo dutegeka niyo yanjye nshyize mu maboko yawe ndayibukwaye mana yanjye iguhaye mbikuye ku mutima kuko ngukunda kandi urwo rukundo runeye kubiyegurira nishyira mu maboko yawe bidasubirwaho bigiranye ukwizera kudahuje ukuri data hano turi kumwe n'ijuru ubutatu butagatifu n'abamarayika n'abatagatifu bose twongere rero dutabaze ubutatu butagatifu kugira ngo bwakire ibyifuzo byacu dawe ndagusenga Nyagasani Yesu tuzi kuri Imana ko kandi wigize umuntu ukatwigaragariza n'ubu kandi ukaba uri hano mu isakramentatifu y'Ukaristiya na buri wese muri twe n'itabernakuru utuyemo turagusingiza Yesu turagushengerera turagushimira ko waje muri twe koko rero arahirwa amaso yacu abona ibyo turuzi n'amatwi yumva ijambo ry'agakiza tubwira icyatumye umanuka mu ijuru ni twebwe no kugira ngo dukire
Shimirwa Yesu. Yesu niwe soko y'ubugingo. Mwizuka ryawe watsinze urupfu udutangariza ubuzima. Turagusabye ngo umenye abatabwifitemo. Yesu umukiza wacu, menye abafite ububabare bw'umubiri, utabare n'abugarijwe na roho mbi, batabaza ububasha bwawe, maze ubereke impuhwe zawe. Bakozeho ikiganza cyawe gikiza, ubakingurira umutima wawe w'impuhwe, bagarura ubuyanja. Komeza ukwemera kwabo, bakingura imitima yabo, bakira urukundo rwawe, bayumvemo ibyishimo byo kwibanira nawe. Nyagasani Yesu, Yesu mukiza wacu, Yesu mwiza, bakize kandi ubahe n'imbaraga zo kukubera abahamya. Kubw'ibikomere bya bitagatifu, bakize ibikomere byabo, bakize uburwayi bwabo. Nyagasani Yesu, twizeye urukundo rwawe. Kubw'amaraso yawe matagatifu, bakize umuze mu mibiri yabo. Nubwo nta mbuto z'isengesho ryacu tubona muri kano kanya, turabikubwiye kuko tukwizera. Bakize umunabi mu mitima yabo, bakize roho mbi izo arizo zose, baha ubuzima bwuzuye nyagasani. Kubw'umubyeyi wawe Bikira Mariya, wabaranye nawe igihe yari iruhande rw'umusaraba, no kubw'inkunga ye kuko wamuduhayeho umubyeyi, kiza abarwayi baraha n'abadusabye kubasabira. Nyagasani Yesu, ubuhore bwacu bwose warabwakiriye, ubushyira muri wowe, maze kubw'ibikomere byawe tugakizwa. Yesu mwiza, tukwerekanye ukwemera uburwayi bose bari hano n'abadusabye kubasengera. Turagusanga ubakize, maze ubasubirane ubuzima bwiza. Gira ikuzo ry'Imana nzima, ukiza abarwayi baraha, bawukwemera gukomeye n'urukundo rwirekuye, bakirana ubwuzu ingabire bahera hano zose, bongera ubushobozi babona ikuzo ry'izina ryawe mu bitangazo duhawema kudukorera. Bahe guhumurizwa n'ubuntu bwawe, imitima yabo ihumurizwe n'ibimenyetso by'urukundo rwawe. Yesu mwiza, ibyo byose turagusaba kuko uri Yesu, uri umushumba mwiza, twe tukaba intama zo mu bushyo bwawe. Tugushimiye ibyo ugiye kudukorera muri buri wese muri aba barwayi. Urakoze Yesu, urakoze kuko urimo gukiza abarwayi muri aka kanya, bakagusanga ukabasanganiza impuhwe zawe, bakagukingurira imitima ukayuzuzamo urukundo rwawe. Urakoze Yesu kubera ibyo ukorera muri iri sengesho ryahariwe gusingiza izina ryawe abantu bose bakirizwamo. Iri sengesho ryacu Yesu w'impuhwe nyinshi, nigutaye ku mutima. Amaraso ya matagatifu arihanagureho ubwandu bw'ubwirasi bwacu. Umusaraba wawe mutagatifu uguhuze n'abari gutuye n'abarwayi dusabira
maze umutima wawe w'umushumba mwiza uvugire kubwisengesho mu mutima wa buri murwayi. Yesu mwiza, izina ryawe risumba ayandi mazina. Yesu nyiri muwe, icyubahiro, ibisingizo n'ikuzo n'ibyawe, ubana n'Imana Data muwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bisimburana iteka. Amen. Nyagasani Yesu, Yesu mwiza, Yesu dukunda, Yesu nyiri impuhwe, wadushyiriyeho uyu munsi kugira ngo tuze guhura nawe. Uyu ni umunsi mukuru ukomeye mu buzima bwacu. Twaje guhimbaza impuhwe zawe nyagasani, nkuko wabihishuriye mutagatifu Mama Faustina, ko uyu munsi uturuka mu mutima wawe nyirizina, nyagasani Yesu. Kandi ko wawushyiriyeho roho zose kugira ngo zizaze kukwiringira no kukwirukira. Nyagasani Yesu, akira abana bawe bateraniye hano mu kibaya cy'amahoro, baje mu munsi mukuru ukomeye, baje kukwirukira nyagasani, baje kukwiringira nyagasani, nkuko hari isezerano ko roho zose zizaza amasoko y'impuhwe ngo nk'amazi avubuka mu isoko, ubusesekare bw'impuhwe zanjye buzisukiranya nk'inyanja y'inema kuri roho zose zizaza kunywera ku iriba ry'impuhwe zanjye. Nyagasani Yesu,
twaje kunywera ku iriba ry'inyanja y'impuhwe zawe. Reba ni muwe buri wese nyagasani. Dufite inyota nyagasani. Dufite inzara nyagasani. Ukwemera ni gukeya. Turakenye kuri roho no kumubiri. Nyagasani Yesu. Emera buri wese nyagasani. Anywere ku iriba ry'impuhwe zawe. Buri wese nyagasani aho ugenda ugera hose wagiraga neza aho wanyuraga hose buri wese nyagasani abashe gushira inyota ku iriba ry'impuhwe zawe nyagasani Yesu uyimbaga ni yawe watuvuze mu mazina nyagasani twaturutse imihanda yose twaturutse mu bihugu hanze y'igihugu cyacu twaturutse no mu bihugu bya kure watumiye nyagasani wararitse abana bawe ngo baje kunywera ku isoko y'impuhwe zawe nyagasani Yesu Yesu mwiza akira abana bawe uri hano turabyemera turakubona nyagasani uje usanga buri wese uje kugirira neza buri wese uje kuhira buri wese uje kumara inyota buri wese nyagasani Yesu wowe ugenda rwagati muri twebwe tureba ni muwe nyagasani ntugire n'umwe uhita udahagaze nyagasani Yesu niwibaza ko ari mugufi utari bumubone uramubona nyagasani nubwo twaba turi mu kivunge buri wese abameze nk'ikinege imbere yawe kandi twese niyo twavugira rimwe umenya buri wese cyakubwira ukatugirira impuhwe nimutere hejuru nimutakambire Yesu nyiri impuhwe nimumuture ibyifuzo byanyu abateze amatwi aje asanga buri wese wimureba nk'uri kure yawe ari iruhande rwawe mubwire icyo ukeneye mubwire ingorane zawe mutura agahinda kawe mutura ibibazo byawe mubwire ibikuboshye uyu ni umunsi yaguteguriye wo guhura nawe mu mateka yaranze ubuzima bwawe bwira nyagasani mwitinya gutera hejuru nimutura amasengesho yanyu murangurura amajwi yanyu Yesu akeneye kubumva Yesu abateze amatwi nimugire ubwoba nimubwire nyagasani yabahamagaye azi bibaguruhije azi bibagoye azi ntambara murwana nazo yaje kubarwanirira nyagasani Yesu rwanirira buri wese rero ibyo buri wese arwana nabyo rero ibyatujyanye kure yawe uturwanirire nyagasani twaje tuguhungiyeho twaje tukwirukira niwe twiringiye nyagasani niwe waduhanze amaso turwanirire nyagasani urebe intambara z'urudaca buri wese arwana urebe intambara abagabo bari hano barwana nazo ubarwanirire nyagasani reba intambara ababyeyi bari hano barwana nazo ubarwanirire nyagasani reba intambara bihaye imana bari hano barwana nazo nyagasani ubarwanirire reba intambara abasiribateri barwana nazo ubarwanirire nyagasani reba intambara ababyeyi b'ibana barwana nazo ubarwanirire nyagasani reba abana batoya reba nyagasani buri wese urebe n'abadukurikiye hirya no hino kwikoranabuhanga urebe intambara barwana nazo baguhanze amaso nyagasani turi kumwe mu kwemera wagiraga neza aho wanyuraga hose ubera hose icyarimwe urwanirire buri wese nyagasani nyagasani Yesu rwanirira abarwana intambara n'amashitani nyagasani ubabohore mu izina ryawe nyagasani Yesu ni kenshi roho mbi zitera abana bawe zikabanagagura bakazana urufuzi zikababuza amahoro hari abarara badasinziriye hari abo zitera kuraragira hari abo zaciye mu miryango tabara abana bawe nyagasani ubabohore ku migozi ya sekibi mu izina ryawe nyagasani Yesu bohora abo bose batuwe ibigirwamangereye Yesu yaje kubakuraho hose nyagasani Yesu bohora abana bawe abo barara babona umuriro waka babohore mu izina ryawe hari abarara babona ibisimba bije kubarya
batakibasha gusinzira bakumva ibyitura ku mazu yabo bakumva inyoni bataza amajwi yabo zirara zababujije amahoro bohora umuryango wawe nyagasani izina ryawe Yezu nyagasani Yezu bohora bajyanywe mu marimbi abo sekiri yajyanye mu marimbi ubabohore mu izina ryawe bohora abo sekiri yajyanye ikuzimu bakagirana ibihango na sekibi abanyweye amaraso ababo abishe impinja bari ikuzimu n'ibindi byinshi bakoreshejwe nyagasani turabagutuye bohora abana bawe mu izina ryawe Yezu iyi mbaga ni yawe nyagasani ntutume hari uwo umwanzi yihererana ubabohore mu izina ryawe nyagasani Yezu irukana roho mbi z'amoko yose ziri hano mu bana bawe mu izina ryawe Yezu wowe roho mbi sekibi sohoka mu izina rya Yezu ubasha bw'Imana buje kukwirukana ubasha bw'Imana buje kugusohora mube wigaruriye sohoka Yezu arakwirukanye Yezu arabivuze genda munsi y'umusaraba aho Yezu yagutsindiye mu izina rya Yezu wowe sekibi nyabingi sohoka mu izina rya Yezu wowe sekibi wabarangi wowe wigaruriye abana b'Imana ukabateza ubwoba sohoka mu izina rya Yezu Yezu yaje kukwirukana va mu buzima bwabo va mu bitekerezo byabo va mu bo wabujije kubyara uyu munsi barekure urekure imyanya myororokere yabo Imana yaje kubaha umugisha sohoka mu izina rya Yezu sohoka mube wabujije gushaka abo bakobwa wazinze abo basore wazinze Yezu yaje kubabohora harimo abaciwe indasago harimo abakorewe ibintu biteye ubwoba harimo abambaye inzaratsi nyagasani Yezu izo sekibi zisore muri urwo rubyiruko muri abo basiribateri mu izina ryawe Yezu utangaza umuhamagaro nyagasani Yezu Yezu mwiza irukana sekibi teza igicuri mu bari hano abo bitura hasi bakazana urufuzi wowe sekibi barekure sohoka Yezu yaje kukwirukana yaje kugutwika yaje guca ingoyi wari warabohesheje abana b'Imana wowe bawujije abashakanye bari hano ukababuza amahoro mu rugo sohoka mu miryango yabo sohoka mu bawubakiwemo sohoka mu bakwigaruriye sohoka aho uri hose Yezu yaje kukwirukana abo wateje indwara zidakira barekure sekibi ububasha bw'Imana buri hano buje kukwirukana Yezu yaje gutangariza umukiro buri wese nyagasani Yezu tabara buri wese wirukana umwijima mu bana bawe wirukana ibigeragezo ingoyi sekibi yabujije yahambirije buri wese uzice mu izina ryawe ngwino Yezu ngwino Yezu ngwino Yezu ngwino Yezu ngwino Yezu mukiza wacu mane dukunda byahebuje mutabazi wacu ibihe byose nyagasani Yezu uzubuzima bwacu kuva tugisamwa ubwo twari tukiri urusoro niwe wabungabunze ubuzima bwacu nanu uyu munsi uracyatubeshejeho nyagasani Yezu mukiza mwiza akira ubuzima bwa buri wese uraha ngaha hari ibihe bitandukanye twagiye tunyuramo mu buzima bikaduhangayikisha bikadutera ubwoba bikadukura umutima akira babayeho ibihe bikomeye igihe bari bakiri mu nda z'ababyeyi babo bagahungabana akira binda zashatse gukurwamo akira ababyeyi babo babayeho bafite bashonje nyagasani Yezu ngwino utubohore ku nzara igikomere cy'inzara twatewe n'ubukene ubukene nyagasani Yezu mwami wacu murengezi wacu girira ko nawe wabaye amezi 9 mu nda ya Bikira Mariya maze utagatifuze amezi 9 buri wese yamaze mu nda y'umubyeyi we ugenderera ababuze urubyaro na n'uyu munsi bagitegereje barimo kwibaza ngo bizagenda bite nyagasani Yezu kubwo ububasha bwawe butanga urubyaro ubohore inda ubohore nyababyeyi
maze kubyara bishoboke mukiza wacu uri nyirububasha uri umutabazi wacu Yesu mwiza akira abagenda basaba inda zikavamo abo zavuyemo zifite ukwezi kumwe abamaze kuzikura mari nyinshi ku meza abiri nyagasani Yesu mwami wacu akira ipfunwe ababyeyi barahanga abagenda bagira kubera gukuramo inda kenshi ngwino tubohore ku gikomere cy'urupfu kubapfushije kenshi kubakwemo inda kenshi nyagasani Yesu mukiza wacu buhora kandi barahangaha bagiye bakuramo inda ku bushake bakihekura bagahagarika ubuzima ku bushake bwabo Yesu mukiza mwiza aka kanya nabo bafite intimba ku mutima bafite agahinda barimo baricira urubanza kuko bamenye amaraso nyagasani batabazi impuhwe zawe maze ubahamagare bongere biyunge nawe ubahe kongera kwakira ubuzima bamenye ko ariwe murengezi wacu nyagasani Yesu igihuvutse impundu zaravuze abamarayika barakuririmbira abashumba baza kugutaramira kubera ko wari wigize umuntu tagatifuza ubuzima bw'abarahangaha utagatifuza umunsi wacu twavutseho hari abavutse avugirwaho amagambo mabi hari abavutse ababyeyi babo ntibishima kubera ko bavutse batari gitsina bifuzaga hari abavutse bavukira mu buzima bukomeye nyagasani tagatifuza amavuko yacu utagatifuza abavutse mu bihe bikomeye abavutse mu bihe by'intambara abavutse bumva amasasu abavukiye mu buhungiro abavutse nyagasani Yesu maze ubuzima bwabo ntibwakirwe kubera ko ababwakiraga ntibari bahari wakira abavutse mu gihe cya genocide nyagasani Yesu niwe mutabazi wacu akira ubuzima bwacu akira ubuzima bwacu nyagasani dukize ibyo bikomere byose byo mu bihe byacu igihe twavukaga maze utwakire twakire impundu z'ibyishimo kuko tubayeho nyagasani Yesu akira abahawe amazina abibutsa ibihe bikomeye ababyeyi babo babayeho amazina y'amagenurano wakira babayeho bagahabwa amazina abi ahora batera ipfunwe mu bandi na n'uyu munsi bakaba batinya kuyavuga igihe bari mu bandi dukize igikomere cy'amazina nyagasani ngwino duhe izina rishyashya utubwire ko dukunzwe izina ry'abana b'Imana bacunguwe nawe babeshejweho nawe bafite agaciro mu maso yawe nyagasani Yesu mukiza mwiza akira abahawe ibihano bakiri batoya bahabandi bagiye bahabwa ibintu imirimo ikomeye bagakubitwa inkoni nyinshi nyagasani Yesu abafungiranwe mu nzu ubuzima bwabo butakiriwe turabagutuye nyagasani wakira abavutse bakajugunywa abajugunywe mu batuwarete abashyizwe mu mahanda abashyizwe muri za puberi mu izina ryawe nyagasani ngwino bahe kubaho wakira abavutse ntibamenye bababyaye bakaba batazi base ntibamenye ba nyina turabakuzaniye nyagasani baramureho ikiganza cyawe kibeshaho abatarashoboye konka muri ibyo bihe na n'uyu munsi bwabo nta gaciro bufite turabakuzaniye nyagasani kugira ngo ubwo uyu munsi baje mu kibaya cy'impuhwe zawe bahe konka kwibere ry'impuhwe zawe maze bumve bakunzwe bakira ubuzima bumve bariho babeshejweho nawe nyagasani Yesu tubohore ku ngaruka zose duterwa n'ibikomere ibikomere bitandukanye maze tukwakire uri nyirububasha nyagasani tubohore ku mateka atandukanye twabayeho mu bihe bitandukanye maze uyu munsi twakire ubuzima bwawe urakoze nyagasani urakoze Yesu nyagasani niwe warebaga imbaga yagukurikiraga ikagenda igushakashaka
ugaterura igirutimbaga nyifiti impuhe reba nimuhe imbaga yaje kugushengerera muri iki kibaya kimpuhe zawe kibaya cy'amahoro urebe ibibujije buri wese amahoro ibimubuza kwigenga ibimubuza kukubona nk'Imana mu buzima bwe urebe ibimutera kubanira abandi nabi urebe imusubiza inyuma umunsi ku wundi urebe ibyamuvanye mu kwemera utuma umuryango uri hano nyagasani wongera guhitamo nyagasani Yesu kiza ibyo bikomere abantu bagize igihe bari bageze mu buzima abo bagize inshuti bakayobora mu kibi ukize ibikomere abantu batewe no gutereranwa n'imiryango kubafata nabi kubaha ibihano bikomeye kubatoteza inzangano z'urudaca ibyo bavukemo mu miryango yabo icirana amarozi itizerana idashyira hamwe nyagasani ugeraho hose ugire nyagasani ko wasabiye abigishwa bawe ubumwe ukure impamvu zitera kutumvikana no kudashyira hamwe we mwami w'amahoro wigaragaze nyagasani Yesu ureba bafashwe ku ngufu ubakize ibyo bikomere n'ikimwaro bagendana mu bandi nyagasani Yesu ureba ibikomere by'abatarakunzwe ababeshwe urukundo mu bihe bitandukanye ureba abo bahora bapfusha ubukwe ubasange nyagasani ubagirira impuhwe ureba abo bigeze inzu bakazivamo abo bari bashatse bibwira ko bagiye gufatanya urugendo rw'ubuzima bagatandukana bagatotezwa n'imiryango gushyira hamwe bikananirana uyu munsi bakaba bari mu bwigunge bunyuranye ukize ibikomere byabo nyagasani nyagasani Yesu ukize abari hano ibikomere bagiriye mu kazi ubwo kutumvikana uko gushyamirana mu buryo bunyuranye abirukanywe abo munsi bakaba ari abashomeri cyangwa se bahari aho bari badafite icyizere cyo kuhakomeza kubera uwo mwuka mubi bahabona nyagasani ushyira umwe mu mikorere Yesu mwiza ni wowe turangamiye uzi buri wese icyo yashatse kukugezaho ni wowe dufite ni wowe twiringiye usanga ubuzima buguturukaho bukomeze kwigaragaza ukize ibikomere by'abantu bagiye bafungishwa nyuma bakibona ari abere ibyo uko kutababarira uko kwiyumva impamvu y'ibyo bigeragezo bikomeye baciyemo ubibakirisha impuhwe zawe nyagasani Yesu ukize kandi ibikomere abantu bagize by'imibereho mibi abishwe n'inzara abagiye mu myenda ikomeye bakabura uko bayishyura abadafite icyo bishyura amazu batahamo abo baterejwe cyamunara abo bose bahangayitse bituma batabona ejo hazaza ubwo abararitse nyagasani ubigaragarize ureba nimuha abashomeri bari hano baje kugusaba akazi bakeneye kubona icyo gukora nyagasani ucire buri wese inzira ubahangira uburyo bushya bwo kubona ejo hazaza nyagasani ureba wasohorwa mu mazu umunsi ku wundi kubera kutagera aho baba abona bubahe kukubona nyagasani wumve icyifuzo cyabo urebe ibyifuzo by'ababyeyi bari hano baririra abana babo kubera ko bishoye mu ngeso mbi ababiyandarika mu busambanyi ababaho mu businzi bukomeye ababaho mu kwiyahuza ibiyobyabwenge ababaho mu rusimbi n'ibindi bisa nabwo bituma ntacyo batunga cyangwa imiryango igira kubera kuyisahura ubigaragarize nyagasani garagaza ikuzo ryawe nyagasani nyagasani Yesu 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 nyirububasha Yesu nyirububasha turagutakambiye turi imbere yawe uri hano nyagasani uko wagendaga mu mayira yose ukagenda ugira neza aho unyuze hose ni kurimo kugenda hagati yacu utwitegereza
ukamenya abarwayi, ukamenya abababaye, ukamenya abihebye. Nyagasani Yezu, igihe wageraga ku babembe warahagaze, igihe wageraga ku mpumyi warahagaze, igihe wageraga kwa Lazaro yapfuye warahagaze. Yezu, turabigusabye nyagasani, hagarara iruhande rwa buri wese, buri wese ugutakambira. Turatakambira izina ryawe Yezu, izina rikomeye, izina ridukiza, izina ryuje ubuzima, izina rifite ubushobozi, izina ry'ububasha. Ni wowe Yezu, ni wowe zina twahawe, kugira ngo amavi yose aripfukamire, haba mu ijuru ndetse n'ikuzimu, kugira ngo ukitwa amavi cyose kigupfukamire, kugira ngo twakire ugushaka kwawe nyagasani Yezu. Yezu, turavuga izina ryawe, turivuge, tuvuge izina Yezu. Yezu, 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 umva amajwi y'abana bawe Yezu, bari hano mu kibaya cy'amahoro. Umva amajwi y'abana bawe Yezu, barimo bagutakambira. Umva amajwi y'abana bawe Yezu, bafite icyo bagusaba. Umva amajwi y'abana bawe Yezu, bagusaba gukomera mu kwemera. Umva amajwi y'abana bawe Yezu, bagusaba kugira imbabazi. Umva amajwi y'abana bawe Yezu, bagusaba gusaba imbabazi. Yezu nyirimpuhwe, Yezu, turavuga izina ryawe nyagasani. Igihe cyose twarivuze nyagasani, byaradukijije. Igihe twarivuze byaduhaye ubuzima. Igihe twarivuze waradutabaye. Igihe twakwiringiye twageze kure, waraturengeye nyagasani. Yezu nyirimpuhwe, Yezu nyirububasha, reba amazina y'abaraha yose, Yesu usanzwe uyazi. Uzi izina ryanjye Yezu, bwira Yezu ngo uzi izina ryanjye Yezu, uzi amazina yanjye, uranzi wese nyagasani, uzi ndetse uzi n'ububabare bwanjye, uzi intege nkeya zanjye, uzi neza ibinanira, uzi neza ko ntashobora kugukurikira uko bikwiriye. Ngwino ntabare Yezu, ngwino nkize Yezu, ngwino ukize umuryango wawe nyagasani. Yezu, Yezu mukiza wacu, ni wowe turangamiye nyagasani, ni wowe uri mugenda hagati yacu, ntabwo ari uguhagarariye, ni wowe bwite nyagasani, uri mu isakramentu ritagatifu ry'Ukaristiya, uri hano rwose hamwe natwe, waje udusanga nyagasani, kugira ngo udusanganize impuhwe zawe nyagasani. Yezu, dore tukuramburiye ibiganza byacu, reba ibiganza by'umuryango wawe, izi ni intama zawe nyagasani, za zindi wacunguje amaraso yawe nyagasani. Waradutekerezaga mu gihe cy'ububabare bwawe, waradutekerezaga mu gihe cy'ubuzima bwawe hano ku isi, waradutekerezaga nyagasani. None natwe turi imbere yawe nyagasani Yezu, tugirire neza turabigusabye. Ngwino nyagasani Yezu, ngwino Yezu, ngwino mu buzima bwacu, ngwino uduhindurira amateka, ngwino ukize abarwaye umugongo nyagasani Yezu. Umuvandimwe waduhaye ubuhamya wamukijije sida, umukiza imitezi, umukiza mburugu, umukiza ibyamubabazaga byose nyagasani. Warakoze, turagushimira, turagushimira kubera ineza yawe, turagushimira kubera ko akaga kacu uri kumwe natwe, mu bigeragezo byacu uri kumwe natwe, mu burwayi bwacu uri kumwe natwe. Ngwino hamwe natwe nyagasani, ngwino turabigusabye, ngwino wunamure abari bunamye, ngwino ukize abarwaye umugongo, ngwino ukize abarwaye imitsi, ngwino ukize abarwaye indwara z'amagufa nyagasani Yezu, ngwino ukize abarwaye indwara zo mu bwonko, abarwaye ibibyimba, abarwaye ibibembe, abarwaye igituntu, abarwaye indwara zo mu nda, abarwaye ibihaha, abarwaye umwijima, abarwaye mu mara nyagasani Yezu. Kubw'impuhwe zawe nyagasani, turagutakambiye ngo tugirire neza, turagusabye nyagasani ngo tugaragarize ububasha bwawe, ongera urambure ibiganza byawe, ubibwire ngo ndi uwawe Yezu, ndi uwawe Yezu, nimubivuge cyane, ndi uwawe Yezu, uko ndi kose ndi uwawe.
ndi wawe Yezu, ndi wawe Nyagasani, ni wawe niringiye, ni wawe ushoborera byose, ni wawe ushobora kuntabara, ngwino Nyagasani Yezu, Yezu ndakwiringiye, muri batisimu nahamije ukwemera kwanjye, cyangwa bampagarariye, tuvuga ko tukwemera Nyagasani, n'uyu munsi tubisubiyemo, Nyagasani turakwemera, turakwemera Yezu, turemera kuri muzima, turemera ko wazutse, turemera ko watsinze urupfu, turemera n'ibitangaza byose wakoze, Nyagasani Yezu, Yezu, ntabwo uhinduka, uko wahoze uri ni kukiri, uracyafite ububasha bwo kudukiza, uracyafite imbaraga zo kuzura abapfuye, uracyashobora guhamagara Lazaro, akaba yasohoka mu mva, hano hari abari mu mva z'ibyaha, hano hari abari mu mva z'ububabare, hano hari abari mu mva z'ubuzima bubi, dutabare Nyagasani, dutabaze impuhwe zawe, impuhwe zawe zidukunda twese, impuhwe zawe zitaturo banura impuhwe zawe zitakundira ku butoni impuhwe zawe zikunda n'abanyabyaha kandi ukatwitaho ukatugushiriza imvura ndetse ukavusha n'izuba kubatunganye n'abadatunganye Nyagasani Yezu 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 ongera ubisubiremo ongera usubire muri iryo zina ongera ubisubiremo subira mu izina ry'umwana w'Imana subira mu izina ry'umukiza subira mu izina ry'umucunguzi uri Nyagasani Yezu ni wowe Nyagasani ni wowe uvuga ijambo ryiza ry'amahoro aho ugeze hose ukatubwira ngo nimugire amahoro Nyagasani Yezu twishingikirije iryo jambo ryawe ijambo ry'amahoro buri muntu wese uri hano agira amahoro amahoro atahe mu mitima yacu amahoro atahe mu gihugu cyacu amahoro atahe ku isi yose amahoro atahe mu bihugu birimo intambara amahoro atahe mu mpunzi amahoro atahe mu bihebye amahoro atahe mu baryama ntibasinzire Nyagasani Yezu Yezu nyirimpuhwe amahoro yawe Nyagasani natahe kubadukurikiye abari kuri Radio Maria ndetse no ku zindi mbuga badukurikiriyeho Nyagasani Yezu turagusabye ngo ukize indwara turagusabye ngo ukize abarwaye kanseri turagusabye ngo ukize abahora bababara umutwe turagusabye Nyagasani Yezu ukize abarwaye amaso Nyagasani Yezu uri muzima Nyagasani uri muzima Nyagasani uri muzima Nyagasani uri muzima Nyagasani uri hagati yacu shimirwa Nyagasani Nyagasani turagushimira kwaje munsi uje gutanga ubuzima kwaje munsi Nyagasani uje gutabara kwaje munsi Nyagasani utaje kuducira urubanza Nyagasani Yesu bakuzaniye Nyagasani umugore wasambanye ntago wamucira urubanza ahubwo wamubwiye ngo genda ugarukire gucumura Nyagasani Yesu muri aka kanya natwe ntabwo ducira urubanza nubwo twagiye twivuruguta mu byaha bitandukanye nubwo twagiye tujya kure yawe Nyagasani uyu munsi Nyagasani Yesu uyu munsi Nyagasani aho hariwe gusingiza impuhwe zawe natwe uraduhamagaye ngo tuve mu cyaha uraduhamagaye ngo tuve mu mwijima uraduhamagaye ngo tuve mu busambanyi uraduhamagaye Nyagasani ngo tuve mu kinyoma Nyagasani Yezu ijwi ryawe ni ijwi ryiza ni ijwi ry'umushumba mwiza wemera guhara Nyagasani amagara ye akayatangira intama ze hamagara abo ngabo Nyagasani bazikamye mu byaha bazikamye mu businzi abo Nyagasani barara mu kabari Nyagasani baha amahoro Nyagasani Yezu urabazi urabakunda Nyagasani Yezu Nyagasani Yezu hamagara izo ngo zasenyutse abagore baje kukwereka ingo zabo abagabo baje kukwereka ingo zabo izo ngo zasenyutse Nyagasani Yezu Yezu mwiza kugira ngo Nyagasani zigire amahoro amahoro akomoka iwawe Nyagasani Yezu muri aka kanya
tukweretse urubyiruko ruri ahangaha, urwo rubyiruko rwataye umutwe, urwo rwiroshye mu biyobyabwenge, urwo rubyiruko ruba mu busambanyi, urwo rubyiruko ruba mu businzi, urwo rubyiruko ruba mu bujura. Nyagasani nyirimpuhwe zahebuje, bahamagare kugira ngo bagukurikire. Ni bo kiriza y'ejo hazaza, ni bo Rwanda rw'ejo hazaza. Nyagasani n'imiryango yabo iteze amizero y'ejo hazaza, bahamagare Nyagasani Yesu kugira ngo bagukurikire. Ubwo bwo bafite Nyagasani wo ushobora kubumara, ubwo bwo gukoje bazamera niwe Nyagasani ushobora kubumara. Nyagasani Yesu, wowe waturemye Nyagasani, utatugishije inama ukaduha ubuzima. Nyagasani Yesu, garura icyizere ku bantu badafite icyizere. Nyagasani Yesu, reba abantu bazikamye mu bupfumu Nyagasani, abagiye mu nzira zo kuraguza, zo guterekera, zo kwiyegurira izindi mana. Muri aka kanya Nyagasani Yesu, wongere ubabwire ko ari Imana y'ukuri, Imana iyaremye byose, Imana ifite ububasha, Imana ishobora kutwambutsa ibihe bibi, Imana ishobora kutwitangira mu gihe kibi, nk'uko wambukije Nyagasani Abayisraheli, ukabambutsa inyanja itukura Nyagasani, ukabanyuza mu butayu Nyagasani, aho bari bari nta kintu bashobora kubona kibatunga, ukabagaburira Nyagasani, ukabaha umugati w'ubuzima, ukabambamo Nyagasani, ukabatunga icyo gihe cyose, ukaba amazi avutse mu rutare. Nyagasani Yesu, muri aka kanya hari imiryango ifite ubwoba yibaza ngo bizagenda gute, ngo tuzatungisha iki abana bacu, ko ntacyo dufite cyo kurya. Nyagasani bihebye cyane Nyagasani, wowe utunze Abayisraheli Nyagasani, tanga Nyagasani umugati ushobora kugaburira imbaga Nyagasani, uhereye ku tugati dukeya no kudufi dukeya. Nyagasani Yesu, ni iki cyakunanira? Uri nyir'ububasha Nyagasani, uri nyir'ubushobozi Nyagasani Yesu. Twarakubonye mu bintu bitandukanye Nyagasani, ukora ibitangaza muri kibaya cy'amahoro, ongera ugaragaza ibitangaza byawe, ongera uhumurize umuryango wawe. Umuryango wawe umeze nk'uri mu ishyamba ry'inzitane, uca inzira Nyagasani kugira ngo batambuke muri ibihe bikomeye Nyagasani, uca inzira Nyagasani Yesu kugira ngo babuze ubushobozi bwo kwishyura amashuri, ubishyurire amashuri. Uca inzira Nyagasani Yesu kugira ngo ababyeyi bahangayikijwe na minerivari z'abana babo. Muri aka kanya Nyagasani, ibigega byawe byo mu ijuru Nyagasani, ushobora guca inzira zitandukanye Nyagasani, abantu bagabona ihumure Nyagasani Yesu. Turakwiringiye, turakwizera Nyagasani, turakwemera Nyagasani. Garura ukwemera muryango wawe, abo bataye ukwemera Nyagasani bagaca mu nzira zitandukanye, bakajya mu madini atandukanye, bagasenga n'adasengerwa Nyagasani, bakumva abahanuzi batandukanye Nyagasani. Nyagasani Yesu, bagaruye muri kiriziya yawe ntagatifu, bumve ijambo ryawe, ijambo ry'ubuzima, ijambo ry'ukuri Nyagasani, ijambo twumva tugahumurizwa Nyagasani. Ubibutse ko babatijwe, ubibutse ko Nyagasani babatijwe mu maraso yawe matagatifu, ubibutse Nyagasani ko batijwe mu mazi yawe matagatifu, maraso akomoka mu rubavu rwawe, muri batisimu Nyagasani. Twongera kwitwa abana bawe, ongera uduhamagare Nyagasani, twongere tukwitabe Nyagasani, tugukurikire Nyagasani. Wowe mushumba mwiza, umenye intama zawe, ngizi intama zawe zaje Nyagasani kongera kugutakambira, kongera kugusaba umukiro, umukiro wa roho Nyagasani, n'umukiro w'umubiri. Byose urabitanga Nyagasani, ushimirwe Yesu, uhabwe ikuzo Yesu, uri muzima Yesu. Muzima Yesu, uri muzima Nyagasani, turagusabye Yesu, ubwo uri gutambuka hafi ya buri wese, umwitegereza, umubona kandi wumva isengesho rye, ukomeza ukwemera kwacu, ukomeza ukwemera kwacu Nyagasani. Duhe ingabire yo kwemera ko ari wowe muzima, wowe utambuka rwagati mu mbaga nyamwinshi, ariko ntutubone mu kivunge, buri wese ukamubona ukwe. Turagushimiye Nyagasani, wowe wadutumiye kuri uyu munsi, umunsi udasanzwe. Uyu ni umunsi udasanzwe mu buzima bwacu,
Niyo mpamvu dufite amizero kudukorera ibidasanzwe. Turagushimiye Yesu. Turagushimiye kwemeye kuza hafi yacu. Turagushimiye ko watugiriye impuhwe. Ntabwo wakwemera kudusezerera mara masa. Wowe ureba imbaga ukayigirira impuhwe. Ukavuga uti ntabwo nabasezerera mara masa batagwa mu nzira. Turagushimiye Yesu. Turagushimiye nyagasani. Turagushimiye ibyo ukoze muri iri sengesho. Turagushimiye ko wumvise ugutakamba kwa buri wese. Ukumva isengesho rya buri wese. Turagushimira nyagasani. Umwana w'umukobwa uri hano wajya kugira ikibazo cyo kwikanga. Yabitewe n'uko hari umuntu wamukanze ari ninjoro, ariko ntiyamenye uwo ari we. Ntiyatinyutse no kubivuga. Yakomeje kujya aza mu isengesho atakambira Yesu nyir'impuhwe. Yesu yagukijije. Shimira Imana. Nyagasani kandi kuri uyu munsi udasanzwe yakijije umuntu wari ufite kanseri y'akaguru k'ibumoso, yari yaramufashe mu itako ry'ibumoso. Shimirwa nyagasani. Nyagasani Yesu, turagushimira. Turagushimira ababyeyi bari hano bagera kuri 15 bari baje gusaba urubyaro. Bamwe bamaze imyaka 5, abandi bamaze imyaka 7. Nyagasani yabahaye urubyaro. Shimirwa nyagasani. Turagushimira Yesu. Turagushimira. Turagushimira kudukunda cyane. Turagushimira Yesu. Turagushimira umupapa uri hano wari ufite umwenda ukomeye. Yaje avuga ati kuri uyu munsi w'impuhwe zawe Yesu ni wo munsi wa nyuma kuri jye. Nyagasani Yesu yaciye inzira azakwishyuriraho umura. Shimirwa nyagasani. Shimirwa Yesu. Shimirwa nyagasani. Shimirwa Yesu. Hari umuryango waje gusabira umuvandimwe wabo. Amaze imyaka 10 arwaye. Bayebewe ikintu arwaye. Baramuvuje ku buryo bushoboka bwose. Yibera rero ku gitanda. Iri sengesho rigitangira kugeza izi saha niwe mwasabiraga gusa. Mwaje mufite umugambi wo kuvuga ngo nta rindi sengesho muri buture Yesu. Murasanga nyagasani Yesu yamukijije. Shimirwa nyagasani. Shimirwa Yesu. Shimirwa Yesu. Muri iri sengesho kandi hari umuvandimwe Yesu akijije aho yari ageze. Yari afite ikibazo cy'umugongo ukomeye cyane. Ntabwo yajyaga abasha guhaguruka ngo ahagarare. Ariko yamaze umwanya ahagaze n'ubu aracyahagaze. Yesu yagukijije. Shimirwa Yesu. Shimirwa nyagasani. Shimirwa Yesu. Shimirwa Yesu. Hano hari umuvandimwe waje gusaba Yesu imbabazi. Yagiye mu bintu biteye ubwoba. Yahawe penetensi inshuro nyinshi. Yaje gusaba Yesu imbaraga zo kubisohokamo burundu. Nyagasani Yesu yaguhaye imbaraga kandi yakubohoye. Uzaze mu ngoro uherekezwe. Shimirwa nyagasani. Shimirwa Yesu. Shimirwa nyagasani. Ni wowe muzima. Ni wowe buzima. Ni wowe mahoro. Ni wowe byiringiro. Ni wowe nyagasani. Nyagasani kandi yakijije umuvandimwe w'umupfakazi mu buhamya yumvise. Kugeza uyu munsi nawe yari amaze imyaka 9 ntabwo yarigeze yiyakira. Nyagasani Yesu yaguhaye kwiyakira. Shimira Imana. Habwe ikuzo nyagasani. Habwe ikuzo Yesu. Shimirwa nyagasani. Shimirwa mwami wacu. Hari umuvandimwe wari umaze kubihirwa mu muhamagaro. Yahoraga yibaza ngo si inzira nanyuze niyo yanjye. Nyagasani Yesu yongeye kuguhitamo
yongeye kuguha ibyishimo muri iri sengesho, wumva gufite ibyishimo byinshi utazi aho bituruka, ongera uvuge yego yawe, kandi humura niwe wagutoye, komeza inzira watangiye. Shimirwa Yesu, shimirwa Nyagasani, shimirwa Yesu. Nyagasani Yesu ari gukora ibintu byinshi muri iri sengesho. Bavandimwe mube maso, bavandimwe mumurangamire, bavandimwe mumurebe, mumubwire arahari. Uyu munsi arakora ibintu byinshi cyane, ni umunsi udasanzwe ku buzima bwacu. Shimirwa Yesu, shimirwa Nyagasani, shimirwa Yesu, shimirwa Nyagasani. Hari kandi umugabo wagize ikibazo mu gutwi kw'iburyo, ndetse abaganga baravura biranga, bari barafashe sampo kugira ngo bajye kureba niba nta kanseri irimo. Yari afite randevu ariko nasubirayo bazapima basange yarakize. Ushimirwe Nyagasani. Mu bo Yesu yahaye urubyaro harimo abadamu babiri bagize ikibazo cy'ibibyimba byo mu nda, barabibaga birongera biragaruka. Nyagasani rero yabakije ibyo bibyimba kandi abaha n'ubushobozi bwo kubyara. Hari kandi n'umugabo, umugore we yaje gusabira kuva bashyingirwa bamaze umwaka. Umugabo nyuma y'ukwezi kumwe yahise agira ikibazo cy'uburemba. Umugore we yari yaje kumusabira mu marira menshi, nawe Nyagasani Yesu yagusubije kandi azabaha urubyaro kuko ntabwo mwari mwarigeze mubona. Ushimirwe Nyagasani. Hari uwihaye Imana uri hano wagize uburwayi bw'igifu bukomeye, hazamo ibisebe bikomeye, yivuje ahashoboka hose. Nyagasani rero yagukijije. Ikimenyetso ni uko utangira kurya, ubundi wajya kurya ukabiruka, ariko urarya usange nta kibazo n'ibyo utaryaga. Nyagasani nawe yaguhaye ubuzima. Ushimirwe Nyagasani. Hari umukobwa upfushije ubukwe gatatu kose, ubwo uherutse gupfa bari banasohoye invitation. Yaje mu marira menshi cyane, mu marira menshi, ariko humura, Yesu azaguha undi kandi vuba. Ushimirwe Nyagasani. Hari kandi wari udukurikiye ku murongo wa YouTube, wagize n'umumama wagize ikibazo cyo kurwara umutwe udakira, awumaranye imyaka igera kuri itatu. Yageze naho yogosha umusatsi kubera yumvaga ameze nk'ushya mu mutwe. N'ubu yakomeje gufataho asaba Yesu kumukiza, yumva umuriro ubaye mwinshi ariko Nyagasani arimo kugukiza. Ushimirwe Nyagasani, uri mwiza Nyagasani. Hari abana baje gusabira se w'umusaza wavunitse igufa ry'ikibero, amara amezi agera muri atanu mu bitaro. Bigeze aho abaganga baramusezera ko babonaga ntacyo byamara, baje rero kumusabira kubera ko iryo gufa ryanze guterana, ariko nta kinanira Imana. Nyagasani yatangiye kuriteranya, randevu bamuhaye azasubirayo basange ryarafashe. Ushimirwe Nyagasani Yesu. Hari abakobwa babiri bagize ikibazo nk'icyo umuvandimwe watanze ubuhamya yavuze, bafashwe ku ngufu banduzwa sida, nabo bari baragize icyo gikomere gikomeye, bibaza ukuntu batazashaka, mbese barihebye. Ndetse atanga ubuhamya bagize amarira menshi, namwe Nyagasani yabahaye umukiro iyo sida, muzajya kwipimisha musanga itakirimo. Ushimirwe Nyagasani Yesu, ushimirwe Yesu. Nyagasani uri mwiza, uri mwiza Nyagasani Yesu, uradukunda Nyagasani Yesu. Nyagasani turagushimira ko utega amatwi ibibazo byacu, ugatega amatwi ingorane duhura nazo,
kandi ukakira ibyo tugusabye ukadusubiza. Hano hari urugo umugore yaje gusabira urugo rwabo, umuryango wabo rwari rumaze kugera aho batakibasha kubana, bemeranijwe yuko bagomba gutandukana. Umugore rero yaje gusabira urugo, yaje gusabira umugabo kugira ngo afate icyemezo cya nyuma. Nyagasani Yezu akugeze iruhande, wumvise ubaye nk'uri mu icuraburindi, hanyuma yaho wumva igihu kireyutse. Nyagasani Yezu yaguhaye imbaraga zo kugira ngo ugende usubire mu rugo rwawe, wegere umugabo wawe, hanyuma urugo rusubirane. Shimirwa Nyagasani Yezu. Hano kandi hari umukobwa babwiye yuko akabyimba afite ku ibere gashobora kuvamo kanseri. Bafashe ibimenyetso byo kugira ngo bajye gusuzuma. Waraje rero ufite ubwoba bwinshi, waje ufite ubwoba bwinshi yuko warwaye kanseri. Nyamara Nyagasani Yezu yagukijije, ntabwo bazasanga harimo kanseri. Shimirwa Nyagasani Yezu. Hari n'umugabo babwiye ko afite ikibyimba ku bwonko, yari afite randevu yo kujya kwa muganga kugira ngo bakibage. Ubu rero mu byumweru bibiri wagombaga gusubirayo, nugerayo uzasanga icyo kibyimba cyavuyemo. Shimirwa Nyagasani Yezu. Uri mwiza Yezu. Hano hari n'umugabo waje gusaba ko Nyagasani Yezu amukiza igisebe afite ku kaguru ku murundi w'ibumoso. Igisebe cyarizanye, warivuje cyanze gukira, buri gihe kigahora gitema ntacyo utakoze. Bakujyanye no mu bapfumu, ariko uwafashe umwanzuro w'uko utazabasubiramo. Yezu rero yatangiye gukiza icyo gikomere, mu gihe gitoya kizaba cyamaze kuma, hanyuma ukire burundu. Shimirwa Nyagasani Yezu. Uri mwiza Yezu. Uri mwiza Nyagasani. Kandi hano hari uwihaye Imana wari ufite intambara ikomeye kubera ibibazo yagiye ahurira nabyo mu muryango. Yumvaga yafashe umwanzuro wo gusohoka mu muhamagaro we. Yajeje gusezera kuri Nyagasani Yezu. Nyagasani rero yaguhaye imbaraga zo gusubira mu muryango, ukongera ugasubiza ibyo wari waramaze kuzinga aho byari biri, kugira ngo ukomeze umuhamagaro wawe. Shimirwa Nyagasani Yezu. Nyagasani hari byinshi yakoze, hari indwara nyinshi yakijije. Hari abantu babiri bari bafite ikibazo cy'igifu, bamaze kubagwa umwe inshuro ebyiri, undi inshuro eshatu. Waje rero ntimwari muziranye, ariko mwaje muje kubwira Yezu ko mushaka gukira burundu. Nyagasani Yezu rero yabakijije mwembi. Shimirwa Nyagasani Yezu. Yezu yakijije abantu bararaga badasinziriye, ni benshi. Yakijije abantu bari bafite umutwe udakira. Yakijije abantu bari bafite ibibazo by'amatwi. Yakijije abantu bari bafite uburwayi bwo mu nzira y'ubuhumekero. Nyagasani ni mwiza. Shimirwa Nyagasani Yezu. Nk'uko rero yabitubwiye ko uyu munsi ari umunsi w'impuhwe z'Imana. Uyu munsi ukaba waravuye mu mutima we w'impuhwe. Uyu munsi abaje bamusanga bamutura ibibazo binyuranye bafite, yabyakiriye kandi yabishubije. Mu kwemera rero Nyagasani yadukijije. Yumvise ingorane zacu, yumvise ugutakamba kwacu. Urakoze Nyagasani. Uri mwiza Yezu. Nyagasani turakwemera.
turakwizera nyagasani Yezu turagushimira imbaga irahangaha warebesheje impuhwe zawe turagushimira imbaga irahangaha wakiriye mu mutima wawe turagushimira imbaga irahangaha washubije ibibazo n'ibisubizo bisubiza ibyo bibazo bari bafite turagushimiye nyagasani Yezu uri mwiza nyagasani turakwemera Yezu turi uri mwiza nyagasani Yezu kandi hari byinshi uzakomeza gukora no mu nzira dutaha hari byinshi uri busubize ndetse no mu minsi iri imbere hari byinshi nyagasani uzasubiza hari uburwayi uzakiza hari ibikomere uzomora hari iroho mbuzirukana nyagasani Yezu uri mwiza Yezu turagushimiye nyagasani tugukomeye mu mashyi turagushimira uko uri mwiza uri Imana ubuziraherezo habwa ikuzo nyagasani Yezu tumwongera amashyi tumurangamire tumuha impundu kuko ni umwami ukomeye umwami usumba abami bose ni umwami umara ubwoba ni umwami ukiza ni umwami mu buzima bwacu shimirwa nyagasani Yezu amen uri mwiza Yezu amen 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 uri mwiza Yezu amen nyagasani rero twongeye kukunamira kubera ibyo wakoze mu buzima bwacu kandi kubera n'ibyo uzakomeza gukora turakunamiye rero nk'umwami nitwunamire isakramentu ritagatifu isezerano rya kera ryacagama